Naho nanyura mu gikombe cy'igicucu cy'urupfu, sinzatinya ikibi cyose, kuko ndi kumwe nawe. Inshyimbo yawe n'inkoni yawe nibyo bimpumuriza. Hakavuga muri bibiri ijambo ry'Imana ngo nubwo nanyura mu gikombe gicuze umwijima. Ndimo ndakubwira ngo humura. Dushobora kuba turimo dusengana, wandeba ukavuga uti: "We yageze ahabona umucyo uri mu buzima bwe." Wakwikebuka ugasanga harimo umwijima. Ariko ndimo ndakubwira ngo nubwo wanyura mu gikombe gicuze umwijima, nta kintu gikwiriye kugutera ubwoba, kuko Uhoraho uba uri kumwe nanjye, uranyobora ukanandengera. Ibyo nibyo bimpumuriza. Haleluya! Igikombe cy'umwijima cyagutera ubwoba, ariko uri muri wowe n'uwo mugendana we ntabwo cyamutera ubwoba. Nubwo nanyura mu gikombe gicuze umwijima, nta kintu cyantera ubwoba, kuko wowe Uhoraho uba uri kumwe nanjye, uranyobora ukanandengera. Ibyo nibyo bimpumuriza. Ndifuza ko iyi zaburi yakwiyandika mu mutima wawe kugira ngo usengere mu ruhande rutarimo ubwoba, usengere mu ruhande rutarimo gusuhuza umutima, usengere mu ruhande rutari urw'abashobewe, kuko Uwiteka tubereye maso. Haleluya! Nubwo twanyura mu gikombe gicuze umwijima, nta kintu gikwiriye kudutera ubwoba, kuko wowe Uhoraho uba uri kumwe natwe, ukatuyobora ukanaturengera. Ibyo nibyo biduhumuriza. Hari igihe umuntu akebuka ku ruhande, agashaka umuntu wamurengera, agashaka umuntu wamuvuganira, agashaka umuntu wamwunganira, agashaka umuntu wamwongerera ku bushobozi bwe bukeya, agashaka umuntu wamuhagararira ahantu runaka, akumva aramubuze. Hari igihe umuntu ashakisha umuntu yabwira, akumva abuze umuntu wo kwizerwa yabwira. Ariko Uwiteka arahari kugira ngo akurengere. Haleluya! Gatanu akunda kurusha ahandi: untunganiriza ameza mu maso y'abanzi banjye. Ntabwo Data ategereza ko ngo bagabanuka, ko baba bakeya, ko babura amaboko. Oya, adutunganyiriza ameza tukagubwa neza, tugasubizwa amasengesho yacu, tugatabarwa kandi biturwanya bigihari. Haleluya! Untunganiriza ameza mu maso y'abanzi banjye, unsize amavuta mu mutwe, igikombe cyanjye kirasesekara, kiruzuye. Mu yandi magambo, Bibiri ijambo ry'Imana ikavuga ngo untegurire ibyo kurya byiza, abanzi banjye bakabura uko bangenza. Haleluya! Ariko iyi Mana we, untegurira ibyo kurya byiza, abanzi banjye bakabura uko bangenza. Unyakira iwawe nk'umushyitsi w'imena, ukanzimandira, ukandabagiza. Ayiwe, haleluya! Hari igihe ugira ubuzima busuzuguritse, ahantu hose bakakuburira umwanya, aho ugeze hose bakakwicaza mu bikari, aho ugeze hose ukaba nyine ukaba utari umuntu uri very important. Ariko Data, cyangwa bakaguhamagara mu mirimo gusigarana abana, iyo abo bantu b'abakire bagiye gutembera muri Amerika no muri vacances, bakakwibuka mu mirimo y'iyo ngiyo.